Radio umwe uyu munsi turi kuwa mbere tariki 15 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2024 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe nkuko bisanzwe tumanuka mu karere k'ibiyagabigari aho turi buze kureba ese muri ya masengesho yo bitango ni breakfast prayer yabaye mu Rwanda kuri iki cyumweru ese Kagame mu maganya menshi biri yavuze bishatse kuvuga iki ese ko harimo kuganya ni ibiki bitarimo kugenda ibi byose turaza kuza tubirebera hamwe ubundi tuzo no gusimbuka tujye mu burasirazuba bwa Congo turebe uburyo FARDC n'abafatanyabikorwa bahita bayisadeke barimo bagenda basatira ibirindiro bya RDF 23 binjira mu mirongo y'urugamba ku buryo bitwereka ko umunsi isaha n'isaha offensive yo kwirukana no kurimbura umutwe RDF na 23 birimo byegereza nkuko twakomeje kugenda tubona ko ingabo nyinshi cyane zimo zigenda zegerezwa ibirindiro bya RDF 23 bigaragara ko ya ntambara nayo iri ubutangira banyarwanda n'abanyarwandakazi rero ngira ngo dusubire inyuma turebe ejo hashize ku cyumweru muri ya masengesho bitayo ngo ni breakfast prayer mu Rwanda Kagame mu ijambo yavuze bigaragara ko rwose ari umugabo unaniwe bigaragara ko ari umugabo wihebye bigaragara ko umugabo ufite amaganya menshi kandi kuko ni mu gihe bajya bivuze kuko barabivuze umunyarwanda yaravuze ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka umunyarwanda arongera abivuga ati burya umugabo utema ishami ry'igiti yicayeho abatareba kure ibi byose ni ingaruka by'izi ntambara yabarateje muri Congo yarangiza abanyamerika bamusaba kugira ngo ave muri Congo akibintu byo kubasuzugura murezi ko hari harimo n'ifungwa rya process bagina ubwo abanyamerika bamusaba gufungura process bagina ibi byose yagiye abirengaho turabizi neza kubwo Blinken yaza ku Kigali yaje asaba umuntu bita Paul Kagame ati Amerika ishaka ko habaho icyo twita peacefully regime change mu by'ukuri Blinken na Kagame ati natwe nka Amerika turashaka impinduka mu butegetsi mu Rwanda kandi nta ntambara nta maraso amenetse ubita Paul Kagame kubidijera cyangwa kubyakira byaramunaniye ibi byose uko ari byo mwaje kubona ko umuntu amenyereye kumva imvugo za Paul Kagame mu ino minsi zirimo amaganya menshi zirimo kwiheba kandi kuko ni mu gihe yatangije ziriya ntambara zo muri Congo none ubona ko zamuhindukiye arayibona neza ko nta kundi bizagenda ni kwa kundi bavuga ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka abanyamerika western country barangije kuvanamo ku muntu bita Paul Kagame abantu babibije muri breakfast prayer ubwo yavuze yageze aho nubwo atabisohoraga ngo abivuge hari aho yageze aravuga ngo ntabwo ibyo bihugu bikomeye bizamutegeka uko agomba kubaho muri make ashaka kugaragaza ko niba bamusaba ngo ave ku butegetsi we yumva ko ubuzima bwe bwose ari president nta kandi kazi yakora nta wundi muntu waba president muri kiriya gihugu nicyo bishatse kuvuga banyarwanda abanyarwanda kazi mujye mukurikira mwumva icyo kuvuga niba western country barimo gusapura Kagame ko yava ku butegetsi kugira ngo kare kagira amahoro we yashubije avuga ngo ntabwo bamus ngo ibyo bihugu bikomeye ngo ntabwo byamusaba cyangwa byamutege kuko agomba kubaho none ukuvuga ko yumva ko agomba kuba hari nka president naho nene rutagambwa ari ikinege cyavutse kuba cyayobora kiriya gihugu ibi ngibyo bikwereka ko mu by'ukuri afite ubwoba kandi atewe ubwoba n'ibyo yamubwira yaje kuvuga abantu ngo bamuburiye bagize gute bose baza bamubwira bati ni barabo ba bishop na pastor bamubwira bati mutava ku butegetsi uzarangira nabi byose bayimubwiye kandi barabibonye bantu mukuru cyane ndaguzamagaye ne cyangwa zanyira biyoro ibi byose barabivuze ko nyuma y'ubutegetsi bwa Habyarimana hazazaho ubutegetsi bw'umuntu ngo waruje indiri rurya ntiruhage bigutwa abandi ni byose kandi ko ugiye kureba ukareba uburyo Kagame yagiye yifunga iby'abandi abigereka ku mafaranga yiba n'ubundi gihugu dore ko yigeze kwivugira ko ngo amafaranga ahembwa kuva yaba president ngo atari yigira yakoraho kuvuga ko atunzwe n'ibya Rwanda nyine kandi ibi ngibyo murabizi ntabwo ari ugusebanya
usubira inyuma mu biganiro bya Paul Kagame yarabyivugiye abwira abanyarwanda ati ngiyebe kuva naba president amafaranga mpembwa sindayakora nuko arya yabandi arya y'igihugu ayibara yahunika bikwiye ko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame mu minsi ye ya nyuma arababaye cyane afite ubwoba bwinshi cyane kandi kuko ni mu gihe ubwo bari batangiye kumubwira ko hageze ko agenda kandi ko twese turabizi abanyamerika ntabwo bajya bakoresha umyanya itugu imyaka 30 ntabwo Kagame yarushije umuntu bita Saddam Hussein gukorera abanyamerika ntabwo yarushije umuntu bita Mobutu Sese Seko wa Zabanga gukorera abanyamerika ariko bariya bose mwagiye mu ukuntu bagiye barangira nuriya bo bita Paul Kagame rero we muri bwa bwenge nkeka ko yibeshyaga ko ngo afite ubwenge bwinshi cyane ubwo bari batangiye kumusaba ko agomba kuva ku butegetsi kandi mu buryo bw'amahoro we yiyumvishije ko nk'uko yari yagize akamana nateze intambara muri Congo noneho agadistabiliza biriya bice akabifata bazavuga bati uyu mugabo arakomeye cyane turacyamurikeneye mu karere nk'uko babona Museveni amaze imyaka 40 ibi byose ukabona ko ari byo yashatse kugira ngo kiniye imikino yiwe kuko yatetse kubera ubwo ba Museveni bashoboye gucamo Sudani ibice nawe azashobora gucamo ibice Congo agafata nka za Kivu zombi noneho hakaba za negosiyasiyo bakaba bamuritse none mukamubona byarahindutse aho tubona ko Western country mu bita Paul Kagame barimo gushaka strategi zo kumuvana ku butegetsi byo ntabwo bikiri ibanga ari nayo mpamvu mwabonye ko mwaya masengesho ya mu ijambo yavuze arimo amaganya arimo no kwiheba kwinshi cyane n'ubwoba yagiye agaruka ku bintu bitandukanye aho yavuze ko hari abantu ngo bihaye Imana birirwa ngo bamugiraga inama bagiraga gute nta kindi bamusabaga uretse kutabagundira ubutegetsi ariko akaba noneho yanagarutse kuvuga ko bimwe mu bihugu bikomeye cyane ngo bitagomba kuzamutse ko agomba kubaho we yumva ko agomba kuba nka perezida mpaka apfuye ubwo ushatse kuvuga perezida avi icyo tumenya ni uko u Rwanda rutabyaye ikinege iriya ntebe ntawutayiciramo kwa kundi bakubwira ngo umuntu akubwira ngo ngenda mbaba nkaberwa ariko nakubwira ngo nta utaberwa no kwambara ibyiza n'iriya ntebe yibeshya rero ntawe itabera nibyo jya yibeshya rero ntawe yavugaga ngo ntabwo ngo ibihugu bikomeye bizamutegeka uko agomba kubaho ubuzima bwe ibyo urashaka kuba imico bishatse kuvuga nonko bamubwira bati va ku butegetsi mu buryo bw'amahoro akarere kagira amahoro ariko ukabona ko mu by'ukuri umugabo asa n'ushaka guhangana n'ibihugu byo mu burengerazuba Western country kandi ari nabyo byamuhaye izo mbaraga mu bihe byashize bamuhaye izo mbaraga ashobora kudestabiliza Congo abakora ibyo bakora bakayoba abashinzwe amashuri hariya nyuma nanya intambara zakurikiyeho Kabila Pierre amaze kwirukana za CND za RDC za CNDP za M23 za mbere izo zose abanyamerika n'abongereza baramurikaga kubera ko byari bikiri mu nzira cyangwa mu nyungu zabo ariko ukabona ko umuntu bita Beto Faci yashoboye gukina diplomasi mu rwego hejuru kugera ubwo ashoboye gutuma abanyamerika barekuza umuntu bita Paul Kagame kandi imvano ni iri fungwa rya Paul Kagame rya iri fungwa Kagame aho yafunze Paul Sese bagina bose ni ba Paul urumva kumva mbitiranya ndetse no kongera kohereza ingabo muri Congo ngo zijye gufata buriya butaka cyangwa kujya gufata Kivu zombi ngo zihindure igihugu cyabo nk'uko uriya muhungu wa Museveni Muhozi yari yakomeje avuga ngo bazajya mu operasiyo Rudahigwa iyo operasiyo umuhungu wa Museveni akaba yitaga ngo bagiye kubaka icyo bazita ngo ni Himatutsland so ibi byose rero ntabwo biri mu mateka uko Twitter z'umuhungu wa Museveni General Muhozi ntaho zizajya byose turabibitse ari nacyo kintu cyaje gutuma abakongomani bakanguka kubera ko babonye ko umuntu bita Paul Kagame mo bategura ibintu bitari byiza ukaba mwarabonye ko ubwo Kagame kuko yatangiye gutera abakongomani bari kuri elite maximal ibi byose bikaba bigaragaza ko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame mu kwiheba n'amaganya menshi arimo arayibona ko igihe kiwe cyarangiye kaba none ariko ikintu cyaje kugaragaramo nyuma yo kugumya kuganya no kugira gute no gutera ubwoba akaba yabwiye bariya bose bari barimo hariya ngo arashaka gufatanya nabo ngo bagomba gufatanya kugira ngo barwanye n'ibyo Western barimo kumusaba
Kagame ubundi ni umuntu wakunze kubaho yereka abanyarwanda ko ari ibifobagane, yereka abajenerali n'abakoroneri, abaminisitiri n'abadepite batukira kuri national television. Ni umuntu utaratinye gutuka umuntu wabaye chef d'état major jenerali nyamvumba amutukira imbere kuri televiziyo avuga ati uri ikigoryi rwose, iyo haza kurengaho iminsi ibiri wari mu bagenda nawe we nyamvumba bite byawe, ati yesa yesa afandi, abatukira hariya muribuka ko umunsi yabatugaga gukora ibifobagana abanyarwanda, imbere yiwe hari hicaye abajenerali, hari hicaye abaminisitiri, abadepite n'abandi bategetsi mu nzego zitandukanye, ati muri ibifobagana, ati njyewe mbabazwa no kuba ndi umwe muri mwe. Ariko none umunsi yagarutse none ati nyamuneka nyamuneka ndabakeneye rwose mumfashe turwanye aba western, bibayemo kunsaba rwose ntabwo mbyemera, twebwe ibintu twe twagize gutya ABCD. Kagame wajyaga yifata gatuka aba western akagira gute, noneho ngo arashaka arimo arasaba abanyarwanda ngo bamujye inyuma kugira ngo ashobore guhangana na western, ahangane n'abanyamerika, ahangane na bamwe mu Nyaburayi ndetse na Congo. Ese Kagame wari wariringagije abanyarwanda yibera mu ndege ari shiri shushu n'abanyamerika, abongereza, abatukana uko abishaka, bigenze gute kugira ngo none hagaruke asaba ubufasha, asaba ubufatanye abanyarwanda, abanyarwanda n'abanyarwanda kazi byose twaribabwiye kuri radiyo umwe n'andi maradiyo dukora ibiganiro, twakomeje kugenda tubabwira kuri izi ntambara za Paul Kagame n'imyitwarire yiwe yo kutashaka kumva ko agomba kuzaganira n'abanyarwanda uko bizarangira. Ari gutya niba mwibuka neza nababwiye nti Kagame na FPR bageze kuri descente a 40 degrés, abantu bize physique cyangwa maths géométrie bazi icyo ari cyo, kugira shite cyangwa descente a 40 degrés nta gusubira inyuma bibaho, ugomba kugwa. Ibyo tubabwira ku muntu bita Paul Kagame na FPR yiwe bari mu nzira bagenda, barimo baracunga marima, barimo barabayinga time, baragura iminsi kugira ngo batinde ku butegetsi, ariko igihe cyarageze turabizi neza. Hari abibagaragarije aho yasabye abanyarwanda bo bari bicanye hariya babadinyiteri babategetsi babandi nyine bo mu kazu bo mu gatsika, ati nyamuneka nyamuneka dushyire hamwe turwanye ibi bihugu bikomeye bikomeje kubisaba ngo mve ku butegetsi. Bera nko kubabwira ati nimva ku butegetsi namwe muzaba mugendesheje, hari ibyo mufite mutazongera kubona, ni ukuvuga bya bisambo bafatanya kwiba imitungo y'abanyarwanda, aho bajya kuguza za biliyoni na biliyoni, ariko ya mishinga ntigirangira amafaranga barayatwaye. Uko tubizi ko bamwe mu bajenerali bari abaminisitiri bari abadepite n'abategetsi muri za minisiteri ni mu yindi miryango itandukanye, bagenda b'imitungo y'igihugu yagombye kubaka amashuri, yagombye kuzamura ubuhinzi, yakagombye kuba uburezi cyangwa amavuriro agira imiti, afite abadogiteri bahembwa neza, afite abarimu bahembwa neza. Ayo mafaranga yose amabiliyonizi n'amabiliyonizi bari abantu bo mu gatsiko za ntoranyi babandi bita indatwa, bakaba bagenda bayiba bajyana kwigisha abana babo muri za Harvard. Wambwira ute ko umuntu w'umudepite mu Rwanda ashobora kuba afite kapasite yo kwishyura abana batanu muri Harvard? Uzi Harvard minerivari zaho ko ni ibintu ubona ko bayibiba umutungo bakawutwara, none biramukomeranye. Babandi bamushyize ku butegetsi bamubwiye bati twakomeje kugenda dukomanga dukora diplomasi muri opozisiyo, twereka abari bose bamushyize ku butegetsi ko baje bimitse umuntu bakeka ko ari intama kandi ari ikirura kirya abana bacyo. Ibi byose ngo tuba tubibiri utangiye kubona ko noneho bya bihugu nka Amerika bikomeze gupushinga inyota Paul Kagame, amubwira ati ugomba kugenda, kandi ko ukabona ko babinyujije mu bintu bita Felix Beto, Felix Antoine Tshisekedi. Mu by'ukuri yavuze ati njyewe Paul Kagame ni Hitler, kandi ndamusezeranya ko azarangira nka Hitler. Ati kandi nabwiye Abanyamerika ko njyewe ngomba kuzajya kumuvana mu rwiro. Ibintu bikomeje kumutera ubwoba, ariyo mpamvu mubona ko yagiye gusaba breakfast prayer, yasabye ati nyamuneka abanyarwanda bayobozi ba generali bake bwose bategetsi mumbi inyuma rwose, ibintu birakomeye, barimo baransaba ngo ninegure, kandi negura namwe tuzegurana. Ibi byose urabona ko mu gatsiko mu mbirenge harimo harakamo umuriro, ibi byose twarabibabwiye. Umuntu bitafaca ati njye nzakurasa n'ibiri kuri guma, kandi ntangira kukurasa uzaba urimo uhunga uri mu myobo cyangwa uri mu mashyamba uri muhunga. Bimwe mu murabibona ni ubwa mbere umuntu bita Paul Kagame
asabye abanyarwanda ko akeneye inkunga yabo ubundi kubera yari afite izo nkunga za Western country abanyarwanda yabonaga nk'abantu second class aho yabaga abatuka ba general abatutsi byose ashyira hasi ariko baramujugunye ahantu hose barafunze imiryango noneho agarutse mu Rwanda aravuze ati banyarwanda bayobozi rwose nkeneye inkunga yanyu mumbe hafi barashaka kunyirukana aba Western barimo barantegeka ukuntu ngomba kubaho ni ugushaka kuvuga ko we yumva ko ari perezida w'ubuzima bwose kumubwira ngo aveho uwa rwose umwiciye ubuzima wagira ngo rwose yavutse agomba kuba perezida azapfa ari perezida ariko ibi byose tukaba twabibabwiye ko mu by'ukuri abanyamerika iyo bagukoresheje uburi nk'igisheke igisheke cyo gifite isukari gifite amazi yacyo nta kibazo kiba gihari rwose abantu baba bagikunze ariko iyo bamaze kugihekenya bakakivanamo y'amazi ibisigaye barajugunye Kagame ntago azaba ari uwa mbere ujugunywe na Western country kuna ba Saddam Hussein babaye shirishusho mu gitana n'Abanyamerika abantu bita ba Mumbutu sese ko kukungwe ndoba za banga yabaye shushurushiri n'Abanyamerika uko bamuranyije bakoresheje Kagame mwarabibonye none kubona ko Kagame afite ubwoba bwo kuva ku butegetsi agatsiko gafite ubwoba ku butegetsi kubera niba ikamukomeje gukora ariko none ukabona ko bahisemo kongera kujya gutera Congo ibi ntaho bitaniye n'igihe umuntu bita Saddam Hussein yateraga Kuwaiti ikaba n'imvano yo kugira ngo Abanyamerika bazagira intambara yo kumuvanaho ibi byose tukaba tugenda tubireba ari mu by'ukuri ko umunyagitugu wari warateye abanyarwanda ubwoba noneho hageze ko baba Western yiratanaga bamubwiye bati you have to go ugomba kugenda akanone akaba Kagame agarutse kwivuga ati banyarwanda bayobozi rwose nkeneye inkunga yanyu mumbe hafi aba bantu barimo barantegeka kuko bumva kubaho yahugumye avuga ngo bamubaze ngo bamubwire ibintu ntarimo kubavuga twebwe muri opposition tugumya tumubaza ko agomba stepping down ibyo atakoze mu myaka 33 ishize ari ku butegetsi ntabwo azabikora muri 15 iri imbere ugaravuga ngo ntabwo uramuzi yigeze kujya yivugisha ngo opposition ngo ni iki ngo bari yeye ntacyo bari cyo ariko ijwi riri mu kuri rigenda buhoro revolution zigenda buhoro ariko aho ryageze hari abaryumvishije babandi witaga sheri shushu abo Western country wishingikirizaga bikaguha imbaraga zo kugira ngo ucenyagaze abanyarwanda kugeza nubwo wambukiranya imipaka ukaba assassin sans frontiere aka kanya ukabona ko igihe cyo kwishyura gitangiye kugira njya ngo mwino si ntawe ujyana umwenda umuntu bita Paul Kagame arimo arashonga nk'isabune arimo arashonga nk'isabune Kagame mwari muzi w'igihangange wajyaga hari agatuka abazungu akagira gute kubera ya power yari afite bayimuvanyeho ubu power ifite na Felix mu bita Paul Kagame amayona ko ari mu minsi ya nyuma kandi ubutegetsi bwe burimo bugenda ibi byagaragaye cyane rwose aho aje gusaba abo yimye abanyarwanda afata ibishanga bigabiza abakire bamuhaga izo power abo ba Buffett ba Bill Gates bose niki bakabahereza imirima bakabahereza ibirunga bakagira gute abanyarwanda bakimurwa mu bishanga byo byabatungaga guhinga inkuka mu gihe cy'inzara iyo nzara mubona aragenda abaho nkaho ari super power nawe dufanga na duke tw'abanyarwanda bagakukumba bakagura mu madege bagakukumba kujya muri za robbing n'ibiki byose ukabona ko abarimo babaye bagakweto abaganga ntibahembwa neza ba centre de sante nta miti irimo abantu ubukene ni bwose kugizwe Kagame yavuze ngo banyarwanda ntibazatangazwe no kubona ko ngo hari igihe u Rwanda rwatuwe n'abanyamahanga mu by'ukuri harimo gahunda yo kuzangaza bamwe mu kimwe mu gice cy'abanyarwanda bagombaga kuzangazwa bagenda batwara n'ubutaka bwabo ku busa muhere muri za kangondo hose hari hose hari abasenye abantu ku busa babirukana imvura zigwa ibyo bacyuma bafungiwe tubizi neza ko ari mu Kagame ushaka kuhubaka ku extendiga cyangwa guhimurira ibikorwa bya Green Hills Business z'umugore ibyo ni ibintu turimo kugenda tubona iminsi y'umunyagitugu nabivuze ngo iyi minsi y'inkende yageze iyo munsi w'inkende wageze ibiti byose biranyerera Kagame wakanze abanyarwanda akajya barebera hariya munsi y'urukweto rwiwe aragarutse ati nyamuneka abanyarwanda nkeneye inkunga zanyu nkeneye ubufasha bwanyu nkeneye sapote yanyu aba Western barimo baransaba ngo mve ku butegetsi ati kandi ntabwo bagomba kuntegeka ngomba kubaho kuno kwibutsa ko Paul Kagame utavutse ugomba kuba perezida aho wicaye mu rugwiro hari abandi bahicaye bari hehe
uko bahavuye nayo n'uko ugomba ugiye kuhava, ukabona ko mu by'ukuri yatangiye kumva ko igihe cyageze cyo kugenda. Kandi koko nibyo urebye faci mu bita Felix amubwira ati Paul Kagame nzamuvana ku butegetsi byose yigira tanke akiri ku butegetsi akaye nikazagira amahoro. Kandi ko turimo turayibona Abarundi bafunze imipaka ejo zaba ari Tanzania, Ubugande bigeze kwifunga imyaka ingahe, Kongo naho irimo turayimo biba ikwiye ko mu by'ukuri Kagame yabaye ikibazo mu karere. Kagame na click na systeme yiwe igihe kirageze ko bagomba kugenda, nubwo arimo kurwana n'imisi, ariko twe turimo turayibona ko umunyagitugu mu minsi ye ya nyuma ari kuri de sante akarandure. Banyarwanda, banyarwandakazi, ntimuzigire mushakira midi ya 14, ntabwo washakira saa sita saa munani, ntabwo bibaho. Umuntu bita Paul Kagame n'abamwiringiye bose agowe abo yifashishije, abo yatumye gukora ubwo bwicanyi n'amabi yose, kubera ko igihe cy'urubanza kizaza. Niyo mpamvu nkunda kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na sisiteme na FPR dufitanye urubanza. Hari abantu birirwa bivuga utamwubwo bwicanyi bwo buhimu bwose, birengagiza ko nyuma ya Kagame hari ubundi buzima kandi hazaba urubanza. Banyarwanda, muri uko twabwira ko mu by'ukuri urebye ijambo yavuze munsi w'ejo nyine ku cyumweru, ijambo yavugiye urirebye ubona ko ameze nk'umuntu urimo kuraga, urimo gusaba Abanyarwanda ngo bamufashe kuba strong, kurwana n'aba imperialist n'abo ba western, ayo bamuhagiza power yakandagirishaga Abanyarwanda. None ageze abona ko akeneye ko Abanyarwanda bamushyigikira, bamujya inyuma, ariko ibi byose arashaka bazapfana nabo, kuko ibi byose aho bishurusha izingiye mu burengerazuba bwa Congo, hariya hakurya y'imipaka, aho muri Kivu zombi, muta Paul Kagame mu kugerageza gushaka kubafata byamubyariye amazi mu bisusa. Reka tusimbuke turebe uko bimeze hari. Banyarwanda, banyarwandakazi, tukaba tukomeje kubona ko FARDC ikomejemo imirwano, irakomeje muri Masisi hariya, hariya za Cyurirwe, hariya za Mushaki, za Kicanga hariya, ibintu birakomeye, bombardement ziriwe muri weekend rwose zikomeye cyane, hatangiye no kugaragara tekinoloji rwose, bombardement ibintu imbunda zikomeye, bigaragara ko ari high tech rwose, ari ibisirikare professionnel birimo kwishyuza izo mbunda. None ariko twakomeje kubona ko iki cyumweru FARDC ibimodoka byinshi birimo kugumya bitunda abasirikare begera ku maposition ya RDF 23 SADC, nayo nuko ukabona ko mu by'ukuri none intambara offensive yo kurimbura RDF M23 muri Congo ariyo ntangiro yo kuvana umuntu bita Paul Kagame mu rugwiro, irimo iregereza ago tuzi n'ejo cyangwa ejo bundi. Ariko urebye uburyo FARDC n'abafatanyabikorwa bayo barimo kugenda basatira stronghold y'ibirindiro bya RDF 23, uburyo ingabo barimo kugenda basatira, urabona ko hari ikintu kirimo gitegurwa n'iyi minsi mike turimo turayibona, kandi bikaba bigaragara ko bagiye kurimba uriya mutwe, ari naryo rizaba ari iherezo rya Paul Kagame. Kubera ko tubizi ko igisirikare amaboko ya Paul Kagame, twavuga ngo imbaraga za RDF zose ziri muri Congo, bagatsindwa hariya i Kigali hariya nta mbaraga zindi, turabizi neza. Agasura sura cyangwa kibesha ngo arambutsa gutanga support bazamukubitira parti y'i Kigali. Bikwiye ku munyagitugu mu minsi ya nyuma kabaye FARDC wazalendo SADC bamwarinjira mu mirongo y'urugamba, icyabigaragaje ko kagiye kuba nuko nta handi hejuru yazamusacyariya hari zirangabo za MONUSCO za Puri Nzova, bagasigira ibirindiro FARDC. Ni ukuvuga ko niba UN ariyo MONUSCO yavuye mu bindi yari ifite, FARDC kwinjiramo nuko barimo bategura offensive, bishatse kuvuga ngo naone yavuze iti FARDC noneho go ahead tangiza intambara. Bigaragara ko umuntu nyagitugu mamuko nawe gamara bizi yuko mu minsi mike bazagira visit Rwanda, kandi mu bitabu Felix akaba yamubwiye ati nintangira kukurasa i Kigali uzongera kurara mu nzu we Paul Kagame, uzaba wiruka mu bihuru cyangwa uri mu myobo muri za tanka zawe wihishe, banka zawe wacuka wubatse inzu z'imukuzimu uzaba wihishemo. Ibi byose ko mukaba mwabibonye yuko iyi ntambara igiye kuba ni finali, kandi igiye kugorama umutekano mu karere. Ibi byose turimo turabibona, twarababwiye ariko muri Congo nimubone hakirimo kubaha ibiganiro bya buri munsi ariko intambara zirimo cyane cyane ahantu bigumya gukomera ni hejuru ya sake hariya, iriya access sake Kicanga niho hantu hazabera intambara zikomeye cyane, ariko na hariya muri Nyiragongo
naho bizaba bikomeye na za kiwanja. Ariko iki aba FARDC n'abafatanyabikorwa nibakubita bakamamura hari ikibumba abirucuro nabo bagakubita bagahuza, hazaba hakurikiyeho ko ba RDF 23 bari zariya za Masisi bo bazaguterwamo, kandi n'ubundi ubona ko barangije gutwa. Hazaba hasigaye kureba niba Kagame azoheza force bagapfa ku mupaka barasa. Ese bizakunda ko turimo kureba ibikoresho Sadek irimo iratunda ibikoresho biteye ubwoba, FARDC irimo iratunda ibikoresho biteye ubwoba. Ndakumenyesha ko nongere mbisubiremo, faca akavuga ati ngiye i Kigali nabaha iminsi itageze kuri ine ko umuntu bita Paul Kagame azaba atakiri ku butegetsi, n'iriya sisiteme bakabaye bariya bose bambaraka muganga bose bazaba birukanze nkurikije ibikoresho bafite na efektif bafite. Niba byari nya ku murongo bazamanuka, ntawe uzabatangira, nta n'uzabakora imbere. Urebye Charles de Komba Kongo yibitseho magana angahe, ukareba mu kirere amadege, ukareba mu kirere za drone, amarikopteri ubwoko bwose, ukagerekaho n'ibikoresho bya Sadek birimo kuzamuka amanywa n'ijoro, bishobora no kwinjira i Burundi cyangwa Tanzania biba ngombwa. Ndakumenyesha ngo u Rwanda ruragose mumwita Paul Kagame bazamukubita mu gihe gitoya cyane. Niyo mpamvu nyambabwira ngo abiringiye Kagame no kwiringira inkumi mu nzu bwakiga dutamaso nabibonye muri narabibonye ejo muri pre breakfast ukuntu umugabo afite ubwoba yaje gusaba abanyarwanda yimye ngo bamube inyuma, akeneye support y'abanyarwanda none. Kandi kera kubera yari afite akaboko k'abanyamerika n'abongereza, none byaranze abanyarwanda nyarwandakazi mubibaze ngo icyo twageze hano. Nawe mutangire kwitegura buri munsi, nababwiye ngo banyarwanda banyarwandakazi ba jenerali ba koloneli ba minisitiri ba depite mushatse mwatangira kwitoza kubaho mudafite Paul Kagame wowe mu mugenzi bibeshye bagafatanya nawe mu bikorwa by'ubwicanyi, mu bikorwa bibangamira umutekano, bibangamira kwishyira ukwizana kw'abanyarwanda. Abo ngabo nababwira ngo hari aho muzahurira n'amategeko, aho bigiye mu ntambara zo muri Congo ukababwira ngo hari aho byo muzabazwa ku bana ba rubanda murimo kwicisha banyarwanda n'abanyarwandakazi. Rero nababwiye ngo tuzadubwira dukurikirane ibi byose tubasesengura icyo bishaka kuvuga. Mu gusoza mbabwira ngo umuntu bita Paul Kagame mu bwoba bwinshi cyane mu masengesho ahuza abanyarwanda n'abanyamahanga baba baje mu cyo bita ngo breakfast prayer, mu bwoba bwinshi mu maganya menshi cyane. Umunyagitugu Paul Kagame akaba rwose yagaragaje ko kuva ku butegetsi birimo kumunanira, arimo gushaka ko abanyarwanda bazamugwa inyuma. Mu by'ukuri n'izi ntambara yatangijemo kubona ko zishobora zigiye kumugarukana mu gihugu zikamuvana ku butegetsi, akaba yifuza ko bazamugwa inyuma, ari byo tuvuga kuzicisha abaturage benshi cyane. Ariko nk'uko namubwiye ndashobora kutazamiye kimukubise, kubera yuko mu by'ukuri Paul Kagame na kiriki bafatanyije sisiteme mafia bafatanyije kuyobora igihugu cy'u Rwanda babaye ikibazo mu karere, ukabona ko byanze bikunze. Gukemura iki kibazo cy'akarere n'ubutegetsi bwa Paul Kagame ugomba kugenda, kandi abantu benshi bamaze kwisobanukirwa n'abarimo arayibona. Banyarwanda nk'uko Brinkin yaje Kigali yabwiye Kagame ati we need a peaceful political change in Rwanda, dukeneye ubutegetsi buhinduka mu mahoro mu Rwanda. Bishatse kuvuga Kagame akazi twari twaraguhaye ararangiye. Ayo mpamvu yaraza kujya muri Congo ngo agumye kwerekana ko bakimukeneye mu kazi. Ariko ukabona ko abanyamerika babuze bati turaye nyuma ya FARDC, turaye nyuma y'umuntu bita Faci kuko niwe ufite icyo atanga. Paul Kagame rero nababwira ngo abamwiringiye mugiye kubona ko mwagiye kuri side itari nziza. Iyo nababwiye ngo uri kuri side y'abanzi b'amahoro, kuri side y'abicanyi, kuri side y'abantu barenganya rubanda, kuri side y'abantu batwaye imitungo ya rubanda, kuri side yica barwigara, kuri side yica barwabukamba, kuri side yica abantu nk'aba Kizito Mihigo, kuri side ifunga abantu nk'aba Cyuma, side ifunga ba Idamange, side ifunga abantu nk'aba Karasira Aimable,
Saidi burisha umusizi bahati n'abandi benshi cyane mamuze Saidi funga umuntu nka Rusagara kwa ko yavuze ko umugabo na niwe Saidi funga umuntu wa muri nzu buzima bwe bwose to muri yabagamba cyangwa uri kuri side yacu y'abantu tuvugisha ukuri twerekana ko nyuma ya Kagame nyuma ya FPL hari urubanza njyankunda kubivuga ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana yayitsinda akaba marishali yayitsinda afukamira uwo bari bahanganye ndabizi ko ari ikigoye atashobora gufukamira Felix ariko niko bizamugendekera abanyagitugu bose mu minsi yabo ya nyuma bapfana amaganya bapfana ubwoba bwinshi cyane kandi nabo baba barabifatanyije bose turabizi ko barimo kubona kubyabo biri mu marembera kuko bisanzwe rero mwaka nanjye François mutuye mu ngo kubuza bwa radio ubumwe bibyamye bya radio na kavashira turabakunda kandi mujye mwibuka gukora subscribe like and share kandi mujye musiga na comment kubera ko zituma tumenya uburyo tugumya ubaganiriza tubungura tubabwira ibyo biba byatambutse byose kugira ngo mushobore gusobanukirwa n'amagambo yakoreshejwe cyane cyane ko haba harimo ibihishwe byinshi cyane murakoze.